Yesu Kristo nashimwe. Nifuje ko tuganira amagambo y'Imana ari muri Luka ibice 10 umurongo wa 20. Luka ibice 10 umurongo wa 20. Ariko ntimwishimire yuko abadayimoni babumvira, ahubwo mwishimire yuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru. Aya magambo Yesu yayabwiye intumwa ze 70 igihe zagarukaga zivuye mu butumwa. Iyo usomye ku murongo wa 17 haravuga ngo nuko abo 70 bagaruka bishima bati, databuja, abadayimoni nabo baratwumvira mu izina ryawe. Arababwira ati, nabonye Satani avuye mu ijuru agwa asa n'umurabyo. Dore mbahaye ubutware bwo kujya mukandagira inzoka na sikorupiyo n'imbaraga z'umwanzi zose, kandi nta kintu kizagira icyo kibatwara rwose. Ariko ntimwishimire yuko abadayimoni babumvira, ahubwo mwishimire yuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru. Imana yo mu ijuru nishimwe. Aka kagambo ariko ntimwishimire yuko abadayimoni babumvira, ahubwo mwishimire yuko amazina yanyu yanditswe mu ijuru. Bigaruka ku byo bari bamaze kuganira nawe. Nibyo koko abahaye ubutware bwo gukandagira inzoka na sikorupiyo. Nibyo koko basengeye abantu, birukanye abadayimoni mu muntu. Nibyo ni byiza. Ariko ibyo ntibihagije, ahubwo hari ikindi kintu cy'ingenzi bigishwa mwe mukwiye kwitaho. Hari ikindi kintu cy'ingenzi abantu murimo kuganira nanjye ijambo ry'Imana muri uyu mwanya dukwiye kwitaho, cyitwa ubugingo. Ko amazina yacu ari mu gitabo cy'ubugingo. Niba amazina yacu ari mu gitabo cy'ubugingo, n'ubugingo turabufite. Imana yo mu ijuru ni ishimwe, kandi Imana yo mu ijuru ishyirwa hejuru. Nagira ngo nkwinginge uyu mwanya nawe uharanire ko izina ryawe ryaba mu gitabo cy'ubugingo, kandi uharanire ko ryagumamo. Imana yo mu ijuru ni ishimwe. Hari byinshi, hari igihe tujyaho tukadamarara, tukicara tukadamarara. Narabatijwe, abandi ati narabatijwe, naranakomejwe, naranasenderejwe. Ni byiza. Narabatijwe, ndi umuvugabutumwa, ndi umupasiteri. Ariko se hejuru y'ibyo byose amazina yawe yanditse mu gitabo cy'ubugingo? Imana yo mu ijuru nishimwe. Reka tuganire ku ndirimbo ya 424. Ni indirimbo iba mu gitabo cyo gushimisha Imana, ivuga ngo ndashima umusaraba, ngo ndashima ya mva nziza, ngo ariko cyane cyane ndashima umwami Yesu. Ariko cyane ntabwo ari aho ngaho nshaka ko tureba, ni ndende nabatindira. Ahubwo reka turebe iki gitero cya 6. Iravuga ngo umugabo nta bwenge yagiye nta rwandiko, agira ngo azinjira nk'uko abandi binjira. Imana yo mu ijuru ni ishimwe. Ngo nuko cya 7 ngo ageze ku irembo, ngo bamubaza urwandiko ngo rwa katanga ka mbere, ngo asanga atarufite. Imana yo mu ijuru ni ishimwe. Reka twimanukire hepfo. Ngo mu rubavu rwa Yesu havuyemo amaraso y'uruzi rw'ubugingo, yoza umutima wanjye. Noneho agakomeza avuga ngo gira umwete winjire mu maraso ya Yesu, urashiraho inenge mu mutima wanduye. Imana yo mu ijuru ni ishimwe. Aya maraso niyo atweza, kandi twezwe rwose. Imana yo mu ijuru ni ishimwe. Ariko ngo uyu mugabo nta bwenge, ngo yagiye nta rwandiko, yumva ngo azinjira nk'uko abandi binjira. Yabonaga abantu bagenda bakinjira, aravuga ati nanjye uko biri kose ningerayo ndinjira. Imana yo mu ijuru nitugirire neza. Ariko agezeyo hari urwandiko bamusabye, asanga ntarwo. Imana nitugirire neza. Hari urwandiko bamusabye, asanga ntarwo. Bararebye basanga muri cya gitabo ntawe urimo. Ntabwo afite pasiporo, ntafite visa. Rwose kuba ufite pasiporo ntabwo biguhesha kwinjira mu gihugu udafite visa y'icyo gihugu. Sinzi niba murimo kubyumva neza. Kuba ufite pasiporo yonyine uyibitse nk'ikindi gitabo cyose wagira igihe cyose itarimo visa y'igihugu ushaka kujyamo.
teza viza rero. Niba ushaka kwambuka kuva mu Rwanda ugiye i Bugande, uko byagenda kose baracekinga bakareba ko waterewe viza ituruka mu Rwanda, bagutereye viza, wagera no ku mupaka wa Uganda nabo bakaguterera. Batabonyemo viza y'u Rwanda ntabwo baguterera. Uvuye i Bugande ukaza mu Rwanda bakabona ubwo na viza horoshye, bakaburamo viza y'Ubugande, ntabwo bo mu Rwanda baguterera kuko ntabwo biba bisobanutse. Nta gihugu rero wakwinjiramo udafite viza y'icyo gihugu. Imana yo mu ijuru nitugirire neza. Dukeneye ko dutererwa viza hano mu isi, hanyuma n'umwuka nawe akaduterera kashe, dushyiraho cya kimenyetso cy'amaraso ya Yesu Kristo, akavuga ngo abangaba, haleluya, bariho cya kimenyetso cy'amaraso ya Yesu Kristo. Imana yo mu ijuru nishimwe. Ese mwene data, icyo kimenyetso uragifite? Shakisha icyo kimenyetso. Reba kuri iki kimenyetso cy'amaraso ya Yesu Kristo. Reka mumbabarire nongereho aka kantu gatoya nabonye mwiyerekwa, nako kaje nk'umurabyo. Nagiye kubona mbona turi ku murongo, ntabwo ngewe ngira ngo nari ngiye kwereka ibigiye kubera aho ngaho, kuko ntabwo nabonye icyari kinjyanye, uretse ko nyuma ngo ngaruke mbwira abantu nyine ibyo mbonye. Twaragiye tugera ahantu, twarazamukaga tugera ahantu hari geti. Noneho tugeze kuri iyo geti, yari imeze kwa kuntu ubona ahantu hari geti ariko hari kontwari y'umuntu yakirira abantu. Ubwo nyine nabyo niyo ubonye hariya ku mipaka ubona ko bakirira abantu mu madirishya, natwe niko byari bimeze. Ariko hari umugabo imbere yanjye aragenda, batari yanegera kuri kontwari, uwari urimo imbere aramubwira ngo ntabwo winjira. Aramubwira ngo ijuru ritakwemereye ntacyo wakora. Yamubwiye mu magambo ameze gutya, yaramubwiye ngo niyo wanetesha isi, kwa kundi imvura igwa igatosa ubutaka koko ukabona ahantu haratekanye hanetse, amazi yajojobye rwose, ubutaka bwasomye. Rero yaramubwiye ngo niyo byagenda gutyo hano mu isi, ariko mu ijuru utari wahanetesha, ngo ntabwo bishoboka ko winjira. Umugabo yarababaye cyane. Ngiye kubona mbona mu rundi ruhande rwo hirya haturutseyo umupasiteri we, ahita agenda asanga pasiteri, aramubwira, amutekereza uko bimugendekeye. Nanjye mugenda inyuma ndamubwira nti ariko pasiteri nta kintu yakumarira. Bakubwiye ngo utaranetesha ijuru, niyo wanetesha isi bimeze gute ntabwo ushobora kwinjira. Naho byarangiriye, mbwirwa ngo nze mbwira abantu iby'ibyo. Imana yo mu ijuru nitugirire neza. Uko twakora kose hano mu isi ni byiza, iyi mirimo turayikeneye kuyikora kuko tuzayihemberwa. Ariko niba ijuru ritatwemera, cya kimenyetso kitari turiho, kagatanga ntako, tutaratererwa viza, turimo turibeshya, tubitse pasiporo, ariko izo pasiporo tubitse ntabwo zirimo viza. Imana yo mu ijuru nitugirire neza. Uje nkwinginga muri uyu mwanya gusuzume niba pasiporo yawe irimo viza, usuzume niba amazina yawe yanditse mu gitabo cy'ubugingo. Niba nta birimo, nushaka uhagarika ibyo wakoraga byose, ubanze uwandikisha amazina yawe. Imana yo mu ijuru nibagirire neza, kandi uko ibagendera nanjye ntinsige, uko ingenderera namwe ntibasige. Ibiteho muri byose. Ndabakunda mu izina rya Yesu.